Uyu ni umunsi wanjye wa kabiri ndi mu cyaro, gusa iri joro rwose pe, ayaya, ryambereye rirerire. Mana we, sinjye urose ubyutse. Mana, iri joro ryambereye ribi. Kubera iki se? Uzi ukuntu naraye ibintu biri kundyamwa, byari biri kundumagura, biriya bintu bari kumbwira mu ijoro ni ibiki? Byihoreye mwana, biriya ni ibiryana. Ubuse wowe waryama ijoro ryose ukarinda ubyuka nta n'ikintu na kimwe kikuriye? Ah, ikintu utazi ni uko mu rugo nta n'akantu na kamwe wumva, keretse ubushuhe gusa. Naho ubundi nta kindi kintu wakumva. Sha, ino ni mu cyaro ndabyemeye. Nari nzi ko ibijyanye n'inda byacitse. Uzi ko natangiye kugira ibibyimba ku kibuno? Mana we. Aha, uri kuvuga utyo, noneho ntabwo urabona imbaraga se zirakurya zikakurya mwana, sha uzabibona. Turiya tuntu twari turi guteragurika mu kanwa, noneho wumva indi story nahuye nayo. Suzi ko ariko ubu ntabwo wabimenye, naraye nasamye. Imbeba nimba yaciye hejuru kunuze kuri parafu, numva ikinombe mu kanwa. Imana ishimwe, yego sha, iyo ni ya mbeba nizeye yitwa ruvakwaya. Sha, iyo ngiyo natwe turaye twasamye iduta ibintu mu kanwa sha. Bira mutunzi imbeba ku buryo munazi n'amazina zayo. Narigenje ndaka. Sha, ni gake nkahita nsubira mu rugo mwa. Manu, uri kureba kiriya gihungu cyaje inaha ukuntu kiri kuturira ibyuki. Uzi ko uriya mukobwa ngo ni sheti nawe gishaka kuzamutwarara kandi ari we mwiza muri iyi karitsiye. Erega abanyamujyi niko babaye, none tugire ute? Ndi kubona ino nahishoborera nayo makumba, ariko si ikibazo. Ino ikintu makundira abantu babo bagira urukundo. Nyine uri kubona ko abantu, reba ejo bundi nagiye ku mukecuru ahitamo umutobe. Mu mujyi nta n'umuntu waguha ikiro cy'umunyu. None umuntu akaguha umutobe, akaguha ziriya mineke zose, kariya gatoki baduhaye, n'amateke narumvishe ngo barayatanga. Amateke se yonyine, iyo uramwahirije ushobora kumwahirira ubwatsi umufuka wuzuye, agahita aguha igitoki n'imyumbati ukajya guteka. Inaha rwose ni heza, ni mu cyaro, mu cyaro ni heza. Do si ureba hariya hantu? Hariya ngo ni kwa Karegeya, batanga ibintu mana sha. Uriya musaza ko numvishe ngo ni umugomera? Ah, batanga ibintu. Umusaza bitiriye Putini. Putini. Aho ko buretse ndi kumva mu nda nk'ubwe, kamanze njye muri tuwarete. Nta kibazo, sawa, genda. We buba, buba, buba sha. Ah, wamereza pepeje nike mwa. Akira ko bireba ni sese. Izi ni pepeje nike se? Umuravumba ariko ushaka kunyica sha, ndikuba ku gikuta nk'uko twabikoraga. Bino nibyo dusanzwe dukora rero, fata. Oya, ndikuba ku gikuta nk'ibyo Akira. Ndavuze ngo ceceka, ndikuba ku gikuta nk'ibyo twakoraga muri interina tudafite ibipapuro. Si ibindi mani buba, ndi kumva mfite irungu, wambabara koko ukagira icyo unkorera byibura mbonye. Ushaka iki se? Ndebye nk'agafilime byaba ari byiza. Ntiwari filime ushaka, uretse kandaje nyikorere, dore rero. Filime ko nzifite ko. Fata akabiriti kawe sha. Aha, witonde, nibwo nguze memory card. Ah, uguze memory card? Uguze memory card? Abantu bo mu cyaro mwabaye ute? Muzajye mugira iterambere. Ndeka. Yego.